Ejo heza hawe ni ingenzi. Sinimana. Yego, meze bite se? Yes. Ni fresh man. Uti? Urabeshya. Bari na moto cyangwa bari n'akamodoka? Amaye, sha urakoze cyane bro. Sawa, sawa ntari sawa. Nyine buretse. Hari ahantu ugiye kwikoza hano haruguru. Abaturage baho noneho tuzabagire dute? Ubu yamenya ko njya ahita afungwa, ntabwo bizoroha. Nanjye sha. Okay, ntabwo mwatumenye ariko nashakaga umusaza. Oui. Ni karibu. Mwiriwe. Murakoze. Ndanicaye. Mwiriwe neza. Amakuru ni meza. Byagenze bite? None se kubera iki bafunze wowe urinde bikanze bagafunga? Eh. Abaturage ariko bo mu mudugudu wanjye nzi ko nta kibazo cya Rwanda Revenue, bose bishyuye kandi bakoresha za EBM, ahubwo ubwo wabona uje mu masaha ya pause. Bose barakinze, ubwo nta n'umwe wabonye. Abaturage banjye bagira amasaha bagira muri pause kandi bagendera rimwe, ubwo rero ushobora kuba uhageze bagiye muri pause. Sawa, nta kibazo, ugikurikirane urebe, uzasanga nta kibazo rwose, bujuje ibyangombwa. Sawa. Hanyuma se Rwanda Revenue yaba yaje mu isantere? Aba baturage, mana yanjye, mpora mbakangurira kujya muri EBM, gukoresha EBM, none ubwo koko bumvise ko Rwanda Revenue yaje barakinze barirutse, kandi nta munsi nabakangurira gukoresha EBM. None nimunyumvire, abaturage koko ndabakorera iki? Ehe, ubu bagiye kongera babaca amafaranga, EBM nayo kwiza yarakaye mbizi, bongere babasubire inyuma koko. Iki kintu ndaza kukigaho, ndaje ndajya kureba abacuruzi rwose nongere mbihanize. Mumeze mute se ko ntabamenye? Tumeze neza, njyewe nitwa David. Ah, mukomeye. Wa musaza wari utuye iyo mperuka inama umwana simbizi. Ko warashaje cyane. Uranzi? Ndakuzi. Asaza ndacyakomeye. Ariko se koko? Ubu si ukuntu ufite muzehe kubona imvi iki? Ndakomeye, nta kibazo, gusa ni ubukuru nyine buba buri kuza, ariko nta kibazo. Byara amahoro ariko. Ni amahoro, ahubwo ashaka umusaza Frederic. Ah, ushaka Frederic? Kandebe kahari kamukurebere. Ntaherukaga hari, sinzi ahantu agiye gatoya ko ashobora kuba ari mu gikari aba ari kugaburira amatungo, ntiwamenya, ahora aba ari muri twinshi. Mundebere, nta kibazo, ndamushaka cyane. Ariko bite, ese uracyarimo? Hari umusaza uri gushaka ngo nakubwire. Frederic. Yego gahigiwe, yego ko yego. Wari wa kera. Ese wari waje kundeba? Naje rwose. Nuko. Umva, nta gaciro wari ufite. Mukomere, mukomere. Komera cyane. Ari buriya umutima waryaga ugatera, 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 nkareba impamvu nuko biri kugenda. Umutima wakuryaga? Yego we, buri kanya, buri kanya, dore ntiwamenya buriya ibigiye kuba, nta wagira ngo nari nzi yuko ugiye kuza. Wabara n'iki? Gaho kandi ese we, ibibazo bihora ari ibibazo ko mbona? Byoroshye noneho ibyanjye, noneho imbwa zabirwaniye. Tekwa kuma, none se ngo bimeze gute? Imbwa zabirwaniyemo, reka mve mu kazi. Yego. Ningera iwanjye nsange umugore yagiye. Yego komana, yego. Ibintu komana. byose byo mu nzu yapakiye, amavarisi, intebe za salo, ibiki byose n'amasafuriya byose n'ibyo twararwa byose yikoreye yagiye. Arikorera aragenda, yego komana. Ibyo bibazo nahuye nabyo. Mperuka ubutaha uri kumbwira ibibazo byanyu. Ese tugiye guca muri byinshi, uriya mukobwa mvumye hano umuntu ari mushyashya. Dore maze abagabo bubu, abagabo bubu, ubu uramubonye wumva irari rirakwishe. Erega umugore wanjye yaragiye. Ese umugore wawe, ariko ariko gahi ku kibere cy'iwanyu gusa, ubu nzakugira inama mpaka mpaka ko. Ahubwo akubwira ni ari mushyashya. Reka, uriya ni umwishywa wanjye. Umwishywa wawe? Umwishywa wanjye, dore babaga mu mahanga muri Canada. Urabizi ko ujya umfasha, dore ubu ngubu maze iminsi nibanda, ntabwo wamfasha ukabumbwira ko mpari, ko nibanda? Fedari, reka nkubwire, reka nkubwire ukuri, twebwe ab'iwacu ntabwo ari uko bagenda. Uzagenda ubitekerezeho neza, amenye n'amakuru icyajyanye umugore wawe, wabona ari weho wananiranye. Noneho ubundi ubutaha rero, uri kumva, nimenya amakuru y'uko umugore wawe uburyo yagiye, nibwo nshobora kuzakwemerera kuza mu muryango wacu. Ahubwo se ntabwo wazaduhuza tukaganira? Cyo ngaho, ese uragira ngo nzaguteretere koko? Wanjyewe uzampuze nawe, ibindi nzabyikorera. Oya, oya, ayo mahano njyewe muzehe ntabwo nayakora. Ahubwo wowe umva, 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 muzabyiganirire, ibyo njyewe ntabwo mbizi Fereda, ariko njyewe ntabwo mbizi. Urabizi ko ujya umfasha byinshi, nubwo iby'iwanjye imbwa zabirwaniyemo, ariko ntabwo wabimubwira nyine. None se ubundi reka mbanze mubaze. Ibyanjye, iby'iwanjye imbwa zabirwaniyemo, njye nzabimubwirira. None se ubundi Gahigi? Ikibazo nahuye nacyo. Gahigi, umugore wawe kugira ngo afate iyo myanzuro byagenze gute? Kugira ngo afate iyo myanzuro rero, urabona ko cyagiye wangiriye akanama ko gutanga amafaranga muri Ejo Heza. Ubwo rero naje kuyatanga, namubwiye bitewe n'ikibazo cyangwa umunyeshuri wanjye, urabizi ko bari bamwirukanye. Ubwo ndagenda mutangira amafaranga yo muri Ejo Heza, umukobwa wanjye ndamutangira, ariko umugore, umva, yari yabishe, no kuryamana twararanaga, buri muntu wese yararaga ukwe. Ubwo rero bimaze kunyobera, aravuga ngo ningere ngo njye kuyaza dore umugore wanjye yaramereye nabi, ambwira ngo njye kuzana amafaranga. Amafaranga se kandi ameze gute? Ya mafaranga y'ubwizigame bwo muri Ejo Heza, amwe Ya mafaranga nasigaye. yo muri Ejo Heza? Eh. Nicyo kintu cyatumye umugore afata umwanzuro wo kugenda? Nicyo kintu cyafashe umwanzuro wo gutuma agenda. Uriya mugore reka agende, umva, arananiranye. Tureke gutaruka ibintu, ndumva ndi kubabwa, ndumva ndi kubabwa. Cyo akambwira rero, ntukanyicisha amatsiko. Ndumva meze nabi. N'ibikize kandi? Wowe ntabwo umusore wakwibaza, byibuze ukamubwira akaza tukavugana aho uri. Cyo ngaho, uriya mukobwa nawe uramushaka? Ndamushaka rero. Ariko nagomba, ni ukuri. Wagize ngo kwibana ni ikintu se? Kwibana si ikintu. Ibyo ni ibyanyu, reka ngende mubwira ze mwiganirire, ibyo ni ibyanyu mwebwe. Nagukoze cyane, mbaye ngushimye. Ibyo ni ibyanyu, ngende. Mbaye ngushimye rwose ku kintu ugiye kunkorera. Yewe mukobwa wanjye, gogo. Mwana, ngwino wicare hano uganire n'uyu mushyitsi. Nari gushaka se. Wicare muganire. Noneho njyewe reka mbe ngiye, uraza kumpamagara ugiye gutaha nguherekeze, ndumva naniwe. Yego, ndaguhamagara rwose, musaza. Urimo uranshaka ariko? Ndimo ndagushaka.